ndavuga ariko gituba nikivuze kandi mboro nivugishije gituba umukobwa utaracimye yo ndikumva yaracikanwe cyane yaracikanwe kabisa ntagazigera ashimisha umugabo we n'umunsi wari kuko imyeyo tuvuga ntagaririya ntagari ibiti byo mwishyamba tujya guca cyangwa se biriya tujya kugura ngo dukubuze n'umwambaro w'igituba cyawe mwiriwe neza nkuko bisanzwe ni Kate ya ugarutse ndetse na professor tugarutse tubasuhuza kwibutsa abantu muri munsi y'imyaka 18 ko utemeye gureba iyi video kuko iyi video ireba abantu bakuru gusa hagati y'imyaka 20 kuzamura 19 na 20 kuzamura niba bemerewe kuyireba ino video wowe niba uri munsi y'imyaka 18 hari video z'abana dukora izi ngizi ntago wemerewe kuzireba kuko niza abantu bubatse ingo ndetse nabitegura kubaka ingo iyi ni Afrimason TV muri kumwe na Ketia ndetse na professor uyu munsi twaje tuje turi mu mavuta tugiye kuva imuzi ni gute umuntu yaca imyeyo dore ko abakobwa benshi nago bazi ukuntu baca imyeyo ndetse n'ibyatsi bakoresha cyangwa imiti bakoresha ntabyo bazi ukeneye guca imyeyo hari ibyatsi byinshi bifashisha ndetse n'amavuta y'inka akuze rero uyu munsi twagarutse na mwarimu Ketia agiye kudufasha kugira ngo tunoze aya mabanga y'ingo murakoze cyane murabo neza amakuru ni Ketia wanyu ugarutse rero ndabizi namwe musigaye mumukunda ariko umuntu utarambona ari mu biki koko none Ketia reka twinjire mu kiganiro nyirizina ese umukobwa muzima agomba koko kuba yaraciye imyeyo ngo imyeyo ndetse njya numva ngo hari icyo imarira abagabo dufashe kugira ngo abantu babashe gusobanukirwa neza igikorwa nyirizina ewa umukobwa utaraciye imyeyo ndikumva yaracikanwe cyane yaracikanwe kabisa ntagazigera ashimisha umugabo we n'umunsi wari kuko imyeyo tuvuga ntagaririya ntagari ibiti byo mwishyamba tujya guca cyangwa se biriya tujya kugura ngo dukubuze n'umwambaro w'igituba cyawe n'abakobwa mubaye munsi mujya muvuga ati Ketia yarasaze ariko ndi muzima amagambo avuga se sabaho umuntu uvuga ko Kate yasaze kubera ko avuga imbwa mu mazina yazo uwo niwe musazi igituba ni igituba imboro ni imboro ese niba uvuga ko ibyo avuga bitabaho hagati y'amaguru yawe hari iki hari ijisho se cyangwa hariyo igituba njyewe ndi umugabo isura yanjye mwirwa mubaza ngo ese nsane ariho n'umugore wagiye muri komenti abaza niba nshobora kuba ndi umupfubuzi ngo abaza niba ngo Ketia ngo iyo turangije ikiganiro ngo tujya dukora iby'abantu bakuru twebwe turi hano nk'abarimu kugira ngo tubahugure kuko hari ibyo tuzi mutazi cyangwa hari ibyo tuvuga rubanda nyamwinshi batazi twebwe rero tuvuga ikinyarwanda uko kiri ndetse nta kibi tuvuga wowe wumva ko tuvuga nabi uzaze utwigishe kuvuga neza dore ko ibyo tuvuga ni ikinyarwanda ari nayo mpamvu tuvuga ko abana bakiri batoya batemerewe kureba izi video tutambutsa kuri Afrimason TV Ketia reka komeze nari murogoye gatoya ndetse ambabarire cyane rero mwabakobwa mwe gucimyo ntabwo ari ubusazi cyangwa se ubugoryi ashobora kuba ari umukobwa umwe wihereye cyangwa se ari umumama agacimyoyo ku giti cye gucimyoyo ntabwo bisaba imyaka ni uguhera ku myaka 13 kugeza ku myaka 45 hatazagira uwiga yavuga ngo se umuntu w'imyaka 35 ashobora gucimyoyo yega ashobora kuyica
kuko abaye abifitemo iki abifitemo ubushake. Nimba rero wa mubyeyi we cyangwa wa mukobwa we ukiri mutoya ukeneye guca imyeyo yice, ntacyo bitwara pe, ntabwo bibabaza, kereka nimba uri umukobwa ugira ubunebwe. Ariko ntuzagira ubunebwe ku mubiri wawe kuko ntabwo ari byiza habe na gato. Gucimya rero ni umwambaro w'igituba cyawe, ni umwambaro ukwambitse, ntabwo uzicara wambaye ubusa utambaye ikariso ngo babone igituba cyawe, ahubwo babona ya mishino yahatwikiye. Dore ko abantu baciye imyeyo babasha kunyara cyangwa kugira amavangingo menshi cyane kurusha abataraciye imyeyo. Wowe niba ufite imyaka kuva kuyo Ketiye yavuze kugera ku rwego runaka, nta gipimo cy'imyaka gihari cyo guca imyeyo. Ndetse niba utabizi, wowe jya muri comment wandikire Afrimason TV usaba guhura na Ketiye, wandike ushyireho nomero ya telefoni, twebwe tuzaguhamagara tukubwire ibyatsi wakoresha ngo uce imyeyo, cyangwa uze Ketiye azagufasha, ndetse ashobora no kugufasha kuyikurura kugira ngo ize vuba. Yego, niba ubikeneye ni ukuri umwanya ndawufite, mba ndira ni uku bwanyu, ntabwo mari ku bwanjye. Ndabakunda bakobwa beza, ndabakunda ababyeyi beza, ewa ndahari ku bwanyu, kandi ntimuzagirira isoni nk'uko ntabagirira isoni zo kubiyereka. Ntabwo mbanga pe, ndabakunda cyane kuko ari uyu musore uri imbere yanjye abafitiye ibyo yishe kugira ngo tubakorere ikiganiro, nanjye ndi Ketiye wicaye hano bamfite ibyo nishe kugira ngo mbaganirize. Umuntu ukunda Imana cyane kandi ndanasenga, rero ntimuzamfatemo akajije cyangwa ngo mumfatemo nk'umukobwa uri kwigurisha. Oya musore, musore ucanga mugabo nkeneye, subiza mu isaho. Wowe mukobwa ugiye gukora ubukwe cyangwa witegura gushaka umugabo, ndakurahiye niba utaraciye imyeyo urugo rwawe rurasenyutse. Aba DPR bo ngo guca imyeyo cyangwa babigerera guca imyeyo, aba DPR n'abandi bakristu bamwe na bamwe batandukanye babigereranya n'igikorwa cyo kwikinisha, ariko n'ahantu bihuriye. Handitse ngo nimubura ubwenge nzabasiga, ndetse niba wanze kunezeza umugabo wawe iyo ari kumwe n'abandi bagabo bamuganiriza ibigendanye n'amabanga y'ingo, uburyo iwabo zubakwa, iyo asanze ari ibindi bakorerwa we adakorerwa, ashobora kujya kubihaha ku isoko, yagerayo yahura n'abakobwa bari hanze ahangaha bakamwicira akana ko mu jisho, bamara kumwereka akana ko mu jisho bagutwarira umugabo ugatangira ngo Yesu we, ngo Yesu dore ko yagowe ngazangira ngamo undi mugabo, nguriya ngo wasanga atari w'Imana yari yarangeneye ngo wanjye ngazaza. Bakobwa reka mbabwire, ibyo ni ukwibeshya. Wowe ufite udushino tw'utunifu, byibura fata urutoki rwawe rwa musumba byose Ketiye rubereke umushino. Umushino ukwiriye ugomba kuva ku rutoki aho rutangirira ukagera ku rugingo rwa kabiri byibura. Ntugomba kurenza kuri rwa rugingo rwa kabiri, kuko iyo umushino urenze ku rugingo rwa kabiri bawita umujabamabyi. Impamvu bawise umujabamabyi mu Kinyarwanda ni uko iyo ugiye kunyara, dore ko abakobwa banyara bicaye, ya mishino iyo yabaye miremire cyane ikora hasi. Niyo mpamvu ishobora rero gukurura gukora mu ivumbi hasi cyangwa mu itaka. Niyo mpamvu bayise imijabamabyi, ntabwo ari igitutsi. Ubundi imishino miremire igo bigomba kugarukira kuri ya rugingo kugira ngo umukobwa niyicara ariho anyara imishino nikore hasi. Dore ko umukobwa ufite imishino iyo uzi kunyaza cyangwa uzi gukunguta cyane uramurongora n'ejo ukagaruka. Umugabo ufite umugore waciye imyeyo iyo amurongora ntajya amuhaga, uretse kuba yaba afite ingeso mbi akifuza kurunguruka mu maguru y'abandi bagore.
abaye ari umunyangeso nziza akabona umugore ufite imishino miremire ntabwo yakifuza kugenda. Tuzagaruka ubutaha tubabwira amoko y'ibituba. Igituba cya mbere muri iyi si kiryohera abagabo cyitwa ikibunda nkari, ari nayo mpamvu kigira amazi menshi cyane aruta ibindi bituba. Niyo mpamvu abagabo nabo bagikunda cyane kuruta ibindi bituba. Ntabwo n'ibindi ari bibi, ariko umugore ufite ikibunda nkari arakigendera, dore ko ari igihe kibyibuha kikamera nk'amabya, agenda yemye kuko agira kandi kadako hasi ari nako bita kabunda nkari. Iyo rero umugore ufite ikibunda nkari amaze kubyaraho rero akaba afite umugabo umuhahira neza akarya agahaga, umugabo agera mu rugo umugore yamaze kumwitegura ndetse akakimuhata ku buryo umugabo adashobora kwijuta ngo ajye mu gasozi, wowe korera igituba cyawe isuku. Numara kugikorera isuku umenye ko umugabo aba yagiye gushaka ibitunga urugo, nawe nagera mu rugo dore ko igituba kirimo biruhura ubwonko bw'abagabo, asange wacyogeje nawe umushyirire amazi muri dushe umugaburire, namara kurya ubwo nawe igikurikira uracyumva abana bamaze gusinzira ketia ibindi uragenda ubyuzuzaho, ndetse turabakunda cyane. Mwabagore mwe n'abagabo mufite abana bakiri bato, aha mujye mumanza kubasinziriza mubone kurongorana. Kereka nimba mubikora mutavuga cyangwa nabyo bidavuga, ariko igituba ni ikivuze, kandi imboro nivugishije igituba ntabwo ari imboro ari ya yindi ijundaritse. Oya, nubwo twavuze kuvumbika ntabwo twavuze ngo bavumbika. Ketia, babwire umuntu avumbika imibonano igeze ahakomeye, umugore ahaze imibonano avuga ati sheri ndarangije, umugabo nawe aguye agacuho arangije ituru ya nyuma yumva yemeye icyaha, imbaraga zose aba yazihase umugore yamukubise ikiboko akumva neza nawe yataganga yarushye, icyo gihe urekera imboro mu gituba urarangiza ugahita uyirekera mu gituba urasinzira ushikanguka izuba rirashe. Ari nayo mpamvu umugogabo urangiza akarekera imboro mu gituba akunda kugira itoto mu maso, ndetse abenshi bakunda kuba na beza cyane nubwo yaba yarashatse umugore ari mubi agenda agira agasura keza mu maso kubera ibyo akura mu mugore. Nubwo twabivuzeho kuri icyo kiganiro ariko ntabwo ubundi rwose uvumbika imboro mu gituba umugore amaze kurangiza n'umugabo amaze kurangiza ntabwo ari kwa bundi ubigitangira uhite wihuraho. Oya rero mwa babyeyi mwe, mwa bakobwa mwe, mugabo nawe shaka umugore waciye imyeyo nimba atabizi kandi wowe ubiziho gerageza urebe ukuntu wabimwigisha, ni byiza cyane biradufasha kandi namwe birabafasha. Wa mubyeyi we nimba unkeneye nitwa Ketia uko ubibona cyangwa se uko ubyumva, ndi hano kuri Freemason, ndi hano ku bwawe, ndimo ndagufasha. Uzatere komenti wake nimero yanjye uzaze nzagufasha ntacyo bitwaye. Kandi nawe mukobwa ukeneye kubaka urugo ukaba utaraca imyeyo waracikanwe, ngwino ngufashe ntakibazo. We mukobwa utaraca imyeyo ndongera kugushishikariza kuyica, dore ko viziyo tuganamo abasore bose bacanye ku maso bamaze gusobanukirwa ejo hazaza, ndetse bamaze gusobanukirwa amabanga yo mu buriri, dore ko nta mukobwa ugipfa gushaka ari isugi aba yarabanje gusogongerwa, ndetse abasore b'ubu nabo kurongora abakobwa basigaye baba barabaye nk'abapapa, niyo mpamvu baba bazi byinshi cyane. Wowe rero mukobwa utaraca imyeyo menya ngo urugo rwawe ruri mu manegeka,
nawe mugore utaraca imyeyo menya ngo urugo rwawe ruri mu manegeka keneye ubundi bujyanama kuri ibi bintu wowe jya kuri Afrimason TV muri comment uhamagare cyangwa wandikire Ketia turaza gushyiraho nomero munsi y'ikiganiro ushobora kwifashisha kugira ngo tugutabare ku kibazo waba ufite urakoze cyane Imana y'i Rwanda ikomeze ibane namwe bye bye nawe ubutaha.